Bisaba ko rimwe na rimwe nyine tukanga bakiriye kugira ngo byibura tureko ari nakantu bagura yewe ihangane rero wayebye kandi wayebye ku muntu utazi ubutaho ugiye witondera abantu utazi sumwe ni ko yareka ruvuga ngo urumucuruzi ubundi ucuruza iki ntabonya nyine ngiye mu busanzwe he mucuruza nyine boutique yimukanwa ngiye hano ampaye nkanangenze ndabona yiko diswe basse nanjye wampaye agahene nkareba ko nakwiyororera oya se jya wumva neza nari ntasoza kuvuga ese kandi so warutangiye uvuga ko baguhaye nkabanye ubudode bana ndaba ntagira n'ikiraro ngo nagire inka ndaba ntangira kukubwira ugatangira gushyomo aha nacyo nyine ubwo narindi gushyomo kawe ndababwa wari uri kunoza umunwa ese ubundi ko numva ufite umunwa munini ubundi uza kwitabira irushanwa ry'abamutsi ubundi uba ubayoboye mva rero wa mugabo we wanze kungurira no mugeretseho no kunsebya uramutse wongeye kumvugaho amagambo mabi cyangwa ukabitekereza nkanabimenya waba uhuye n'akaga gakomeye nahita ngukuraho umushyishyito ndabona utangiye kubira akarima kanigendera ako se bose nase nukugiye ugiye nari ikintu kimuguze koko amagambo ase navuze se basaba impfabusa akose abaguzi b'ikigihe babaye gute byibura pasi imana ijana abandi ntunagure ni ukugiye se shatwara n'ubundi nabona guri umukene umusoto twahageze ushatse we wanyishyura pe ye mureba se ubundi hano ndakuramo rwose nk'icyabiri kuko urugendo rwa rurerure cyane mutanaye mane reka kumenda icyabiri se kiki legisansi yarahinze kandi no moto yabona ntagira urakuraho 800 mane ihangane byibuze icyabiri nk'umuntu wanjye na kawe neza mutari mafare kare utasiba abantu ndiye utasiba abantu ndiye ahantu mukwe nubwo nahazi ariko ntago harenza amafaranga 600 ntago ushoka rwose nukajya wiba abantu tureba mwana tureba ahubwo nkanjye ayo mafaranga arata ushobora kuba nyihere ngiye nkakwiramo ibintu kuko njye ncuruza itabi urumva cyangwa nkakwiramo n'ububiswi reka ku mafaranga agiye gutangwa se ko nta n'ijana ryawe ririho ubundi wowe urashya warurike ubundi uretse kumuhotera hano ko amafaranga aratanzwe ati ntacyo yakurebaga uri kuhakora iki ubwo wenda niwe yarebaga niwe yarebaga ku cyuma umucura kurya mwenye cyane rwose umva arata umukobwa ntunyumve nabi pe ndagira ngo atakwiba kuko cyane cyane nk'ibi bimotari ntabwo ujya bisora hanyuma se w'ijerekani yo kwirirwa ubungana inzira zose niyisora ntunabitindeho ahubwo isigira ngo inara umuntu ndusha gucuruza njyewe ucuruza ubwo uvuna amaheto bw'ubiswi nibwo witangura gucuruza tonde we motari utagira ngo ndi nkawe utishyura ipatante n'imisoro reka ndavuga ukavuga nawe nta n'isoni kwanza mota kubera kino gihungu mbona ari igisazi yose ndayakwihereye yijyanira nukora ati umusito wanjye umvira ari mbese ageze kuguha amafaranga none ahindutse mwene wanyu shaka basubiye iki gihungu nticyasazera wowe ndi muzima ye mota reka ngusigane n'iki gihungu cyawe cy'igisazi njye ndabona ntabivamo da kuko budini we nk'iyo banyiheri pesa nkabona wazokoye hoshye nk'aho ari irya we mbanwayo ubwo nta kibazo wumva ufite ariko umuntu ntabwo yarengana ndiye ngo mbure kumufasha pe ubwo nindi kuvuga arenganye uriya mukobwa nuko ye yigeze kuvuga ko yababaye se ntacyo ariko ako kuri aya mafaranga aguhaye ntabwo wapfa kunshika mwana kuko urana nawe njyana sindacuruza urumva uramaho makeya ariko urwaye kwibagirwa esanse nkoresheje se niyawe umukobwa se kandi ngeyishe niwo none isano h'igihumbi ko aguhaye bibiri urambwiye kose wayajyana byose birakuye amafaranga ucyeka ko wancika amwe wa mucuruzi nakumenera ino botike imbere yanjye urabasi twumvikane sibyo twumvikane basi gura bisika reka nazo njye byibura basi gura umugore we nawe ntazarya yewe n'umuturanyi se ntazi reka nawe n'abo duturanye
kagura ikibiriti. Reka nawe mbaburangira mu rugo rwose. Umugore karagikeneye. Reka da nawe ngira. Akose ibintu byose ni ubukene. Okay, gura itabi none. Natabi. Gurira so bas. Reka vese agira ngo yarinywa. Umugore wase basinyangwa ni tabi we. Reka nawe uwongi. Abaturanye. Reka nawe nabo duturanye. Abirondo baje kukushyuzuga tuba itabi. Reka reka humba ninge ucungira umuteka. Okay, basimo ku mafaranga none. Ya hehe se ukoreya ya. Gagura basi kanuka je kanuka je koni sawa reka reka iwacu tumwe akusumba nje nabahone none sivyo birandeba buri kano no basi reka reka na mwana dufite wandika mu makayi wo basi je wandika mesanti wa mweye akuruzuye uhe kutinda ugura kinyi none ahubwo kuko mba muna unacocetse uragura makayi abiri iyi ngigura 35 inane ni 5 mba wa mugabo iyi ni 500 hano nta misoro nandikamo nta nabakiriya bamba mama deni mbikamo Hama nibyawe umvire mu nzara nigende nibere mu kazi. Ese mwana ubuze ikintu nakimwe basi gura kayina cyo. Na energy tumwe wacu tumwe inzoga. Akuse ibi byose wabyimure kumbona rewa sasa. Basi ino energy no ivanga nitabi na biscuit mane birava minzoga mwana babura basi gura. Ariko byose biri burangirire kwa muganga. Ubwo se nicyo kizi uri mu gumereza. Asi cyako sungura ushushatse kumva kuri uri bujana utaguze. Turagaba none n'aya amafaranga. Ako he amafaranga ba mayi gicucu kumukobwa ama amafaranga. Ubwo se ugushaka kumva kora cyo muri bumwe. Mane rwo ndura mutsuje kunyushuza ku mafaranga tugeze unamba. Tukareka tubyenga. Ka basi gura papa. Urwa pro gutse wari danyi wanyuka gyo rucari shimbawo. Nasa ya mafaranga woro waya panya. Hamba namve mbere ko bana nibiri mu kazi. Nako wacika manuta amaye ku mafaranga. Gutse gasekari vwa mafaranga. Amafaranga yawo. Amafaranga yarawe se umukobwa gire amafaranga no tabibi. Vani gusura kwa hano utugene wibere mu kazi kwawo. Nako amafaranga cyasanye. Wone wone ngo wabijana. Nako wabijana. Nako wabijana. Urangira ko mvugira mbere nako. Urangira ko mvugira mbere nako. Tukora bivani ko mbisuka kwa kwa macyana. Wo mutiko mu kongo se cyanyera amafaranga no ngizo. Wo vuye gusura kwa hano. Twara nubundi. Wo bariki no muto. Ibicuruzi ngabira bitemewe. Ubaye cyo cyuzi cyaye. Kicucu gusa. Mbere na mbere mbanje kubashimira mwe mwese mwitabira ikirori cy'umuvandimwe wacu rwose yarifashe yanga gukoresha utunini agakingirizo ndetse n'ibindi aravuga ngo reka negura ikigo cyanjye cyangwa se ikirori cyanjye kigende neza ndongora umwari nkuriya umwari ufite amabengeza turamureba twese ariko tukira kugira ngo ibintu bikomeze bigende neza twanatera karirimbo kugira ngo dushimishe umuryango muri tayari turi tayari uyu munsi ni haleluya niyo mpamvu tunezerewe uyu munsi ni haleluya niyo mpamvu tunezerewe Ngo niyo mpamvu tunezerewe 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 aza gucuruza imana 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 y'ubutabazi imana y'abamotari imana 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 ntabwo ukora kabiskusi reka mbanye kugenda kibiriti reka reka oke bose wanyu ntabwo ugura se ntabwo tugura ngasha wakuza kabiskusi kari keza koko mbanye kabiskusi mbere Muna umuntu wakoze uko yanangwa nakaje ntacyo. Tumuka nibyo bishyi byawe sha. Papa ko mfite n'iki birite tu? Asimaga. Sunyumvira abagabo bi. Subiza ibyo bibirite wowe. Ako muzagikinira muri mu rugo rwa. Rose muzaba mutateka. Eh? Amugabo. Tabo wumva wowe. Kuna hacho na nayo busa n'umundega muri bungurire. Ese mwaguza ni kai ko ndabiswe muzabyara umwana gakinira kwiga kuko umwe kazaje yigiranye. Kugenye ko rindo uzabyara vuba. Urwaye mu mutwe wowe. Niba mutakunzinga ko mwatwara na registre gako ku mukanguri. Ase ba mwumva muri abaho gute? Nkanguri no registre. Wa mugabo. Turakuyamyeho bigeze. Urukunyumva? Hacho na shere kono hacho. Basi guri mpo. Mayi na nyagasa. Ninde wakugiye ko mwita bihana. Bana ibyo bitaba hangaha wowe. Ko nimbi fa kitabashimishije nabo hanita rimwe nabyo ngo bicuruze. Mbayimwe se basi ni make. Umva. Aho bigeze turana gukubita wowe. Mwumva muri abaho gute koko?
Hakufite nagakingirizo wakagura nyine tukaho kazi yo. Uburyo mwajya muraga kushona na madame. Tuba kigabo, fara ibyo bikingiriza ngafafu. Ubona? Yesu tumuwa muri kwa mutukuramo. Akubisi ibazo da. Nkubu turumbutse urindi. Ndi umucuruzi wemewe n'amategeko patron. Asisha ko waje hano tatumiwe. Waje hano ushaka iki kubera iki? Nge nk'umucuruzi nyine tuye numva ishano hose hari abantu. Bangomba kwagira ndebe niba nta cyabuze. Kugira ngo nkibaye. Genda rero va hano nana kimwe twabuze kandi ubutaha uje wiga ikinyabupfura nukishyanutse uje ubanze ubaze. Ngo nawe wa mugore we witonde mutangira kunchinga ni hembe ugize kubona kintu kimwe munguriye none utangira kunzamuka utazamvugira umugore nabe sha witonde wehe ahubwo niba gisore kitatwicira ibiro. Soka wowe. Soka. Nasere gucuruza n'icya. Wemerewe gucuruza ariko nago wemerewe gucuruza anga. Nose basi wakuze na kabisa. Ntabyo ngo uragende. Basi se waguze na kashi. Wa mugabo ugira amatwi. Genda nago ndi bugure. Asha na acha sawa sawa. Basi se waguze ikayi. Nta kayi ndi bugure. Uramana nyeneye kwiga wowe. Genda. Sana acha. Sana no tire kugwa buri apuko bwa none none wari cyo buzakubona. Bana bakwa bisuko babaye bose. Ya naja muri ico giko cyawo nyine tu. Mwihangane ku bwa kidobyarijemo murabizi ko satana akorera ahantu henshi. Ariko kubwiye imana tuba tumutsinze murabizi ibintu nk'ibyo bibaho nk'abantu ahubwo mureke twikomereze ngo rero murabizi ko amasari maragenda yicuma yigira imbere ari nako natwe tugenda tumererwa nabi mu gifu kandi nk'abantu ntabwo ifite zigomba gusangirira ku busa reka muri aka kanya dutumize abikambere mu gikari batuzaniye ku mafunguro dukomeze dufatanye ibyishimo sibyo bavandimwe mana yemani shobora byose sinumva ukuntu amafunguro ateguye umunsi wose ari imbeba n'ipusi ziba zikiniramo. Ugize gushisha! Niruka mu byumvise ariko byagenze da! Hanyuma izo pusi n'imbeba zagiye kuyakinira muri njye. Njyewe nenge kubwiherero. Numva umuntu ari kuvugira ku gikoni avuga ngo ni wese w'umukobwa. Ubwo rero tutabeshye numva ariwe mwabaza pe. Ariko abana b'ikigeni ntabwo bacyubaha pe. Yewe natwe abana b'ikigeni ntabwo twatuzi ko akiba abasaza bafungura nk'uko kwa muzehe. Kuki? Habwirwa benshi ariko kumva beneyo naho mu miporereze uri imbere cyane. Ariko mwana wajya ugira ikinyabupfura? Oya nagira ikinyabupfura musa ahubwo reka dusase inzoga kuko nawe wiza kugira ikinyabupfura. Uba wafunguye kuri. Ari kurarya koko. Genda senyere ka guhomba ngo mu bantu uvuga abahomba adafite funa rugo. We sha mucumo. Witondere izo mvugo zawe. None se patron, ubwo kandeke kuvuga uko byagenze. Oya nanone gusukusura izo mvugo zawe. Yego rwose. Ariko nari rwose databuka. Umenye ko ibintu wakuza batari byo. Ukwiye nawe kwigaya. Ariko se mwana wa, urandirenganyiriza ko nagiye kure uko byifashe mu gikoni. Ahubwo se patron, nta kibazo nkungani. Yego nta kibazo umbwira rwose. Patron, mbere yuko utonganya so ubukwe baretse ngagoreza andi makuru yose ukeneye yabandi bantu bose bari kuri liste ya Eric Sate. Kugira ngo noroze kwatunganyirize. Ariko so bukora police muri Eric Sake. Ntumbwire ko hari nabandi. Kwari cooperative. Ama hamwe mbakubwire ko baba Alex. Ngaho nabo bambwire numve. Yebo rero akivaho so. Hasakurikira kandi gakundi kari karangajwe imbere ngo na murumuna w'umugore wawe. Eregana Nison urumva kakaya yango karabeshyira muri umuna wanje numva. Ako rero madam ntago akabindenganyirije ko ndi gutanga makuru yose yarakene natanga ngabona nakomeza. Use niyo muze gusanga ibiryo byanyu byabuze nari kubasobanurira ngo iki? Subundi wagiye wahere utanga makuru apfuye bagiye kubiryo urihe. Subundi wagiye. Yegora nahavuge nawe twumve. Urumva ukuntu yahereye kare yigize umwana mwiza ati. Subuko koko nabwiye hano nagiye. Nabwiye ko nanagiye kubwiherero. Vuyeyo. Nibwo nabonye ibyo byose ndi kubabwira. Ambonge ndumva bindenze bisobanuye ko ntacyo kurya kiri buze kuboneka muri buno bukwe bwacu kabisa. Wiki? None se sheri urumva ibyo bintu bibaho? None ko sari wowe biteye. Rero amahamwe byabaye da. Kiki kose nawe? Urumva igihe wahereye? Ariko nawe sheri menya ko ibibazo byose ari so wabiteye. Wiki uvuze ngo iki sheri? Sheri umva sheri. Ayiga data we. Aha, ndabona ibyari byishimo hangaha bihindutse amarira da. Kubwizo mpamvu rero wa mugabo we. Nari ngiye kugushingira umukobwa wanjye. Ariko kubwi bibereya, nta ninya nakwereka. Nsanze mwazamwicisha inzara. Kubwibyo ndanagiye. Uretse kugenda data buko rwose. Nukuri ibyo twavuze nimba byakubabaje. Umbabarire pe. Hoya ntabye imbabazi pu. Nari mbonye mu kingira. Kubwibyo nanigendeye. Nk'ubu mana yanjye koko. Ubu ni nduri bonye zino njije y'umukozi ngo ni mucoma pe. Ubu se kuko data buje. Nakoze iki kugira ngo ndakari? Tete ka usenye no bandorerezo. Ako boss birambabaje kuba nkubwije ukuru ugatangira kunchinja ibintu byose. Kandi nari nararangiza no kugusobanurira ibindi bintu byari bisigaye byose. Kagira inkuru rero. Ntumbwire ko yasigaye ibindi utigeze ubwira umuko. Nyine boss, nana kubwije ukuri rero ushobora gusanga uri amasaza arenganye. Uko ngiye namubonye ava mu gikoni ariko sinigeze mubona rye. Uko nyine nahise mvuga tugo nta wundi wabiriye kuko ari wowe waruvuyemo. Mbega ngo karyasi yancika arangize ikasigana nyiciye ubukwe. Ubusubunda zibamwe nzerekeza wowe. Karyasi we! Urabona ngo ubusuzugure mu bukwe bwawe sha? Byaba pa ntabwo nanzi ko uriya mugabo ari injoshwa. Yewe nanjye nabimbonye aho nkingira. None se ko namwe muje mubabaye babasubiye mu gikoni cyanyu nkanjye? Mugabo
ngo cyite kidi nako bikureba. Eh ariko nyine mutuntu kubyangana kuko bibaho ahubwo se. Ufite ubiswi kugura macyano mwana. Umva rero nkubwira mugabo. Iyi botike ahita azagira ikugeza yakwicururiza hano tureke. Ariko mfite n'ubujini hano nyine tumwago. Wabwinkwereye. Ubwo se ubw'icyaro uri kudufasha niki? Kuko tubwiye ko utwo tubiswi twawe ari two twatumara akababaro dufite. Nta akababaro bwo mujye muri katuvuga ibintu kwa biri. Ahubwo muragura vuba cyangwa mute mumbira kuri seta vuba mbone murenga. Ariko se wa mugabo hano duhagaze kari ku muhanda ahure n'iki kicerekani wimuye miduka rya rya magende. Witonde wa kagabo we. Ugira ngo naha wanza nawe ubugoryi nk'ariho babengeye umukobwa wawe. Kabenga ko kanwaka bikawa kameze nk'inozi ziri mu na. Cyazi niyo nchuro yange ya kabiri nama ngiye gukubita umupfafa w'umugoranga. Wunangiza nkajya kumwirega. Urumva imbanga irambugira umukobwa nabi kagerekaho nange ubwanje kumvuga nabi nyumva. Akubundi papa waretse kano kagabo kari kutuvuga nabi twumva tukakavuna nk'akaguru ko hano hantu turi. Nane umuntu wa gataba. Akwa umukobwa nawe ugira urwenye. Ubwo kora uri umucuruzi nkanje internationale mwampera hehe. Niba ubona ko nahantu baguhera saba imana nange simbona hantu murangirise. Basimba baranemeye kugwa kabiswi.